Mu ngamba rero dukora uretse kwigisha dukangurira abanyarwanda nuko polisi ifite imitwe itandukanye mu gihugu ikora hirya no hino mu gihugu ishinzwe ifite inshingano zo kugira ngo ikore cyangwa se iburizemo icuruzwa ry'ibi bintu mubona hano. Dufite umutwe ushinzwe kurwanya amagenda. Tunabibutsa kubabikora ko muri rusange abakora ibyo byaha ko inzego za leta zibishinzwe zitazihanganira abishora muri ibyo byaha ndengamupaka, muri ibyo byaha birimo gucuruza ibicuruzwa bitemewe, ko hashyizweho ingamba n'uburyo buhagije bwo kubikurikirana. Abishora muri ibikorwa bazagira ingaruka ziremereye nibakomeza kwishora muri ibi bikorwa. Uyu munsi turibanda ku ingingo nyamukuru igamije kurebera hamwe ibyagezweho mu gikorwa cya Usalama Operation Usalama ya gatandatu. Iki gikorwa rero cyateguwe kandi gishyirwa mu bikorwa hashingiwe ku myanzuro yafashwe n'imiryango ya polisi y'ibihugu by'uturere tw'uburasirazuba n'amajyepfo ya Afurika. Igikorwa kikaba cyari kigamije kurwanya ibyaha ndengamupaka birimo gucuruza ibiyobyabwenge, icuruzwa ry'abantu, icuruzwa ry'ibintu bitemewe n'amategeko, ubujura bw'insinga z'amashanyarazi, ubujura bw'imodoka n'ibindi byaha. Hafashwe ibiribwa bitujuje ubuziranenge bifite agaciro karenga miliyoni 5 y'amanyarwanda ndetse n'ibihumbi 5 by'amadolari y'Amerika. Ibi biribwa byari byiganjemo inyama z'inka n'ibikorwa mu ifarini nk'imigati n'ibindi. Hafashwe imiti itandukanye ikoreshwa mu buhinzi n'ubworozi ndetse n'ifumbire bitujuje ubuziranenge bifite agaciro karenga miliyoni 25 ndetse n'ibihumbi 27 by'amadolari y'Amerika. Hafashwe kandi nanone imiti itandukanye ivura abantu yacuruzwaga mu buryo butemewe n'amategeko, iri mu makarito arenga 26 bifite agaciro k'amafaranga y'u Rwanda arenga 800 n'amadolari arenga 800 y'Amerika. Hafashwe rero nanone amabuye y'agaciro mu bwoko bwa gasegereti acuruzwa mu buryo butemewe n'amategeko afite agaciro kangana ku bijyanye n'ubujura bw'insinga z'amashanyarazi. Nanone hafashwe insinga zingana n'ibiro birenga 27 bifite agaciro k'amafaranga y'u Rwanda arenga 950 y'amanyarwanda n'amafaranga n'amadolari arenga 1000 y'amanyamerika. Icyagaragaye nuko izo nsinga zagiye zibwa hanini mu kigo cy'igihugu gishinzwe ingufu REG hirya no hino mu gihugu. Muri rusange rero ibyafashwe byose bifite agaciro karenga miliyoni 80 z'amanyarwanda ndetse n'amadolari arenga 86,000 mu byafashwe byose. Muri iki gikorwa rero hafashwe abantu bagera kuri 46 bakekwaho kuba baragize uruhare muri ibi bikorwa bitemewe n'amategeko. 10 bafashwe bakekwaho gucuruza no gukwirakwiza ibiyobyabwenge n'inzoga zitemewe. 16 bafashwe bakekwaho kwinjiza no gucuruza ibicuruzwa bitemewe, naho abandi bafatiwe mu bindi bikorwa bitemewe bitandukanye. Ku bijyanye no gucuruza ibitujuje ubuziranenge cyangwa se ibitemewe, byagaragaye cyane mu buryo butatu. Icya mbere, hari abantu bagaragara mu bikorwa byo guhimba ibirango. Abantu bahimba ibirango by'ibicuruzwa bisanzwe bizwi mu gihugu kandi bifite ubuziranenge, bagacuruza
ibintu byitirirwa ko bihuye na bya bindi bifite byujuje ubuziranenge. Icyo ni icyiciro cya mbere. Ikindi cyagaragaye ni abantu bacuruza ibintu byujujwe noneho n'amategeko kubera impamvu zitandukanye, kubera ko bishobora kuba byagira ingaruka ku buzima bw'abantu n'izindi mpamvu. Ariko ikindi cyagaragaye ni abantu bacuruza ibicuruzwa byarengeje igihe, ibintu byabaye expired, nabyo usanga ahanini bifite ingaruka ku buzima bw'abantu. Ingaruka rero z'ibi bikorwa bitandukanye birimo ibyaha ndengamupaka, birimo cyane cyane icuruzwa ry'ibintu bitemewe byinshi bitujuje ubuziranenge, ni ingaruka zitandukanye ziremereye ku buzima bw'abantu ndetse no ku bukungu bw'igihugu, aho usanga abacuruzi ibyo bintu bitemewe baca intege ababihimbye n'ababicuruza babifitiye uburenganzira. Ugasanga baracuruza mu buryo budakurikije amategeko, ugasanga ntibasora, ugasanga guhangana n'abandi bacuruza bafite uburenganzira mu buryo bwemewe, hari uburyo bibangamira competition, bikanabangamira ubukungu bw'igihugu muri rusange. Ndetse ibicuruzwa nanone usanga biba bifite ingaruka ku buzima bw'abantu mu buryo butandukanye. Amategeko rero mu gihugu cyacu ahana abantu bose bakora ibikorwa bitemewe, harimo amategeko u Rwanda ruhuriraho n'ibindi bihugu byo mu karere nka East African Custom Management Act, itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange mu gihugu cyacu, itegeko rigamije kurengera umutungo bwite mu by'ubwenge, itegeko rirengera ibidukikije, amategeko agamije gutsura cyangwa se kurengera ubuziranenge n'andi mategeko mu gihugu cyacu. Aya mategeko yose ateganya ibihano bitandukanye ku babikora mu buryo bubujijwe n'amategeko, ku bakora ibyo byaha. Mu bihano harimo igifungo gishobora kugera ku myaka 5, ihazabu cyangwa se ibyo dukunze kwita amande atandukanye, ndetse n'ibyemezo bishobora gufatwa n'inzego za leta zibifitiye ububasha, birimo gufatira no guhagarika abantu bose bakora ibyo bikorwa birimo gucuruza ibicuruzwa bitemewe mu gihugu. Dusoza rero, reka tubonereho umwanya wo gushimira abaturarwanda muri rusange n'abantu bose bagira uruhare mu kurwanya ibyaha ndengamupaka, cyane cyane batanga amakuru ku babikora, tunabibutsa ku babikora ko muri rusange abakora ibyo byaha ko inzego za leta zibishinzwe zitazihanganira abishora muri ibyo byaha ndengamupaka, muri ibyo byaha birimo gucuruza ibicuruzwa bitemewe, ko hashyizweho ingamba n'uburyo buhagije bwo kubikurikirana. Abishora muri bikorwa bazagira ingaruka ziremereye nibakomeza kwishora muri ibi bikorwa. Tubibutsa rero abantu bose ko kurwanya ibyaha ndengamupaka ndetse ibyaha birimo gucuruza ibintu bitemewe bigira ingaruka ku buzima bw'igihugu no ku buzima bw'abantu ku giti cyabo, byose ari ibikorwa bihashywa cyangwa birwanwa ku bufatanye bw'inzego za leta n'abaturarwanda bose muri rusange, tubasaba gukomeza kugira uruhare mu kurwanya bino byaha, hatangwa amakuru ajyanye n'aho ibyo byaha biriho bikorerwa, bakayatangira ku gihe kugira ngo inzego zibishinzwe zishobore kubikumira ndetse no kubikurikirana kugira ngo bihafwe mu buryo bufatika. Murakoze. Ngira ngo nibyo, kubera ko mu by'ukuri amategeko abuza gucuruza cyangwa se no gukoresha ibintu byose mubona hari imbere yanyu byafashwe muri iki gikorwa cya Operation Usalama ya 6. Ingamba rero zihari nizo duhora tuvuga. Iya mbere niyo gukangurira abanyarwanda inshingano zabo ko zo kumenya amategeko, zo kumenya ibibujijwe, zo kumenya ibidakoreshwa, zo kumenya inzoga zemewe n'izitemewe n'izihe, zo kumenya ko amavuta bakoresha nk'aya ngaya baberetse yica uruhu akabagiraho n'ingaruka.
ariko zo kumenya yuko ibi bintu bigira n'ingaruka nyine ku bukungu bw'igihugu nk'uko DG yabivuze. Mu ngamba rero dukora uretse kwigisha dukangurira abanyarwanda nuko polisi ifite imitwe itandukanye mu gihugu ikora hirya no hino mu gihugu ishinzwe ifite inshingano zo kugira ngo ikore cyangwa se igurizemo icuruzwa ry'ibi bintu mubona hano. Dufite umutwe ushinzwe kurwanya amagendo. Iyo urebye ibintu ku buryo bicuruza mu buryo butemewe n'amategeko, ni ukuvuga ko byinjira ku mipaka nyine binyuze muri ya mihanda itemewe cyangwa kuri ya mipaka itemewe, kuko ntabwo bikwiye kuba byanyura ku mipaka ngo binyure muri Jamajerwa cyangwa se n'ahandi byemerwe, kuko nta n'uwabyemera. Bivuze rero yuko hari ahantu binyura hatemewe nyine ku mipaka itemewe. Dufite rero unité cyangwa se umutwe ushinzwe kurwanya amagendo, urumva babikora nk'amagendo. Dufite n'umutwe ushinzwe imipaka, ushinzwe umutekano wo ku mipaka. Iyi nayo irafasha cyane cyane mu gufata bino bicuruzwa byo murimo kubona. Dufite rero n'undi mutwe ushinzwe kurwanya ibiyobyabwenge cyangwa se anti-narcotic unit. Tumva rero ingamba zihari nizo, ni ugukomeza gukangurira abanyarwanda, ni ukubigisha amategeko, ni ukubabwira gahunda zihari dufatanyije n'izindi nzego nk'uko muzibona hano ziri imbere yanyu, twicaranye hano kuri iyi meza, ariko noneho no gukora ibikorwa nyabyo byo gufata ibiyobyabwenge nk'uko buri gihe iyo tubifashe tubibereye. Twumva rero nidukomeza gufatanyiriza hamwe tukabifata tukabyereka abanyamakuru, nabyo bizatanga ubutumwa yuko ibintu bitemewe. Bagenzi banjye bashobora kunganira kuri iki kibazo cya mbere. Murakoze. Abahagarariye ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge kuri ibi bibazo byabajijwe. Kuri iki kibazo cya mbere hakunze kwibazwa ingamba zihari. Ngira ngo ingamba ya mbere ni n'iyi ngiyi kandi murabona n'umusaruro irimo itanga. Ni ukuvuga ngo ukurikije nk'uko nyakubahwa umuvugizi wa polisi yabivuze, nuko ndetse no muri expose batanze, nuko bigaragara ko ibintu bishobora kuba byinjira binyuze ahantu hatemewe bikaza mu nzira zitemewe. Ingamba ya mbere rero ni iyi ngiyi yo gukorana n'inzego bireba zigahuza imbaraga zigashakisha ibyo ngibyo biba byinjiye mu gihugu. Ngira ngo iyi operasiyo nk'uko babivuze ni iya 6. Nimusubira inyuma mukajya kureba ibintu byagiye bigaragara, murasanga turimo turagenda dutera intambwe nziza mu kurwanya no guhashya ibi byaha byambukiranya imipaka. Iyi ngamba rero ni nziza cyane kandi tubona igenda itanga umusaruro. Ingamba ya kabiri, wenda umuntu yasa naho ikibazo kigarurira abanyamakuru. Tekereza ko mu nshingano abanyamakuru bafite harimo no kwigisha no guhugura abaturage. Muri expose bababwiye ingaruka ibi bintu bifite haba ku buzima bw'abaturage, haba no ku bukungu bw'igihugu. Nk'abanyamakuru rero muri ya nshingano yanyu yo gusakaza amakuru no guhugura abaturage, namwe urwo ruhare murarufite kugira ngo dukangurire abanyarwanda nk'uko babivuze kugira ngo ibi bintu babyirinde. Ndaza kubigeraho hepfo. Mu by'ukuri ibi byose twavuze bitujuje ubuziranenge. Umunyarwanda niba afite amakuru yarigishijwe ko icyo kintu ari kibi, tekereza ko adashobora kujya kukigura, kuko ibi bintu byose uko mwabibonye hariya ni ibintu bigurwa, umuntu atangaho amafaranga ye. Tekereza ko rero nta muntu wajya gutanga amafaranga ku kintu kitujuje ubuziranenge afite ayo makuru. Ni inshingano zacu twese dufatanyije, inzego za leta bireba, ariko namwe abanyamakuru muri ya nshingano yo kujijura abaturage mukajya mutanga ubwo butumwa. Ku kijyanye n'imikoranire babajije, icyo nababwira ku bijyanye n'urwego rw'ubuziranenge ni uko ubundi muri aka karere u Rwanda ruherereyemo k'umuryango w'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba dufite amasezerano y'ubufatanye. Ni ukuvuga ngo ubundi uko bimeze duhurira hamwe tugahuza ibijyanye n'amabwiriza y'ubuziranenge. Igicuruzwa cyose cyahawe ikirango cy'ubuziranenge hashingiwe kuri ya mabwiriza y'ubuziranenge yemeranyijwe ku rwego rw'akarere k'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba, cyemewe kuva mu gihugu kimwe kikajya mu kindi iyo gifite cya kirango cy'ubuziranenge. Ariko nimuza kureba ku rutonde rw'ibi bintu byose byafashwe, muraza gusanga ko ibi bintu byose
byinjira mu buryo bwa magendu. So ku bijyanye rero na collaboration yabazwaga mu buryo no mu nzira zisanzwe, bagenzi banjye babivuze, imipaka igenzurwa, nta gicuruzwa gishobora kuhanyura kitujuje ibisabwa. Ibyo bicuruzwa byose biragenzurwa. Tekereza ko rero igihari ni ukurwanya ibyo biba byinjiye muri izo nzira zitemewe, ariko ku mipaka igenzurwa ndetse no mu buryo bw'imikoranire hagati y'ibihugu, haba nk'uko babisobanuye polisi, ubufatanye burahari, ndetse no mu bigo by'ubuziranenge ubwo bufatanye burahari, ku buryo dutekereza ko nta gicuruzwa gishobora kwinjira kinyuze mu nzira zisanzwe ngo kinjire kitujuje ibisabwa. Ikibazo cya Scovia yavuze ku nganda zikora inzoga zitemewe, iyi operasiyo Usalama hari ibintu yakunze kutugaragariza, hanyuma nk'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge hagenda hashyirwaho ingamba. Kimwe mu byo iyi operasiyo yagaragaje ni uko hari abantu bahabwa icyangombwa cyo gukora, nk'uko mugenzi wanjye wo muri Rwanda FDA yabisobanuye, barabaye assessed cyangwa se baragenzuwe mu buryo bwose bukurikije ibisabwa n'amabwiriza y'ubuziranenge. Ibikoresho byose umuntu arabifite, ibisabwa byose bisabwa n'amabwiriza y'ubuziranenge kugira ngo umuntu yemererwe gukora ikintu, ibintu birahari, ariko yagera kuri tere agakora ibitandukanye. Impamvu rero mu bintu twasesenze twabonye igitera ibyo bintu, hari isoko, ukuvuga ngo hari umuntu wawundi ugura ikintu, bagiye guha cya kindi kitujuje ubuziranenge kandi hari icyujuje ubuziranenge akakigura. Nabigarutseho haruguru, hakeneye kwigishwa abantu bakamenya guha agaciro amafaranga yabo. Ntabwo ntekereza ko hari uwakemera gufata ikintu kitujuje ubuziranenge abona icyujuje ubuziranenge. Aba rero iyo bigaragaye babisobanuye neza, amategeko arahari kandi ari kiriya. Hari guca amande urwo ruganda, hari guhagarika ibyo bicuruzwa bikamenwa, hari ndetse yewe no gufunga ikigo cy'ubucuruzi, kampani igahagarikwa gukora, hari ndetse no gukurikiranwa mu rwego rw'ubutabera. Ibyo byose amategeko arabiteganya. Nyuma rero y'iki gikorwa na nyuma y'ibindi byabaye, izindi operations zagiye ziba, inzego zibishinzwe zikora akazi kabo. Muri operasiyo y'ubushize hari abafashwe barahanwe, muri iyi ngiyi hari abafashwe, akazi kagiye gukurikiraho, buri rwego rukore ibyo rusabwa. Ku bijyanye n'abapfunyika inzoga mu macupa ya plastike, niyo mpamvu zafashwe, ntabwo byemewe. Operasiyo nyine ni ikibimaze, ni ikibigamije. Ubu ngubu izo mubona hariya zipfunyitse hariya, inyinshi ni izikorwa mu buryo butemewe n'inganda zitabifitiye ububasha. Yabivuzeho Deje arimo akora expose, arimo avuga ku ngaruka ibi bintu bigira. Namwe mutekereze, dufite inganda ebyiri cyangwa se dufite abantu babiri bakora amazi, fata urugero rw'aya mazi. Umwe agiye mu nzira yo kubahiriza ibisabwa n'amabwiriza y'ubuziranenge, arabikoze kuko buriya ubuziranenge bufite ikiguzi butwara kugira ngo umuntu abugereho. Undi nawe araje uyu munsi agiye ku isoko, nta na kimwe yigeze yubahiriza. Nawe uhite wumva ko igiciro cy'ibyo bintu ku isoko kiraza kuba gitandukanye. Nigitandukana, abaguzi benshi baraza guhitamo kujya hehe, kujya kugura cya kindi gihendutse, ariko mu by'ukuri cya kintu girahendutse ariko ntabwo kigize gute, ntabwo cyujuje ibisabwa n'amabwiriza y'ubuziranenge. Impamvu rero mubona ibi bintu bikomeza kugaragara muri operasiyo zose tugenda dukora, ni ukubera ko abantu barabikora bakabona abaza kubibagurira. Ingamba rero ihari ni ya yindi navuze yo kwigisha abantu, ariko nk'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge, kubera ko muri izo operasiyo zose uko ari esheshatu twagiye tuziparticipatingamo cyangwa twazigizemo uruhare, twabonye iki kibazo kigenda kigaruka. Twaricaye rero turavuga ngo iki kibazo kigomba kurangira. Imwe rero mu ngamba ikomeye yafashwe ni uko hashyizweho uburyo bw'ikoranabuhanga
twise trust and track. Ni uburyo bugiye kujya bukoreshwa n'umuntu uwo ari we wese bitagombeye umugenzuzi w'ubuziranenge n'umuguzi n'izi nzego zose dukorana police, RIB n'izindi nzego z'umutekano ndetse n'inzego z'ibanze bazaba bashobora aho ariho hose gukora ubugenzuzi bw'ubuziranenge uwo mwanya icyo gicuruzwa bakamenya ko cyujuje ibisabwa n'amabwiriza y'ubuziranenge. Dutekereza ko iyi ngamba izafasha gukumira ndetse ikanarandura burundu ikwirakwizwa n'ikorwa ry'ibyo bicuruzwa bitujuje ubuziranenge. Wabaza uti se ibyo bintu bizakora bite? Dufite application iboneka kuri Android yitwa Rwanda application app. Ushobora kujya kuri Android, abafite amatelefone hano mushobora kuyidownloadinga ukayibona. Iyo uyisizemo ukayidownloadinga kumwe bisanzwe, ubu mu bicuruzwa bizajya bihabwa icyangombwa cy'ubuziranenge bizajya bihabwa sticker ikoranye ikoranabuhanga igaragaza ibikubiye muri icyo gicuruzwa byose, igihe cyakorewe, igihe kizarangirira, ku buryo wowe umuguzi mbere yo kugura ikintu ntabwo uzajya wirirwa ujijinganya uvuga ngo iki kintu cyujuje ibisabwa cyangwa ntabwo cyujuje ibisabwa. Uzajya ufata telefone yawe utungeho gutya kuri icyo gicuruzwa, telefone ihita iguha amakuru yose y'icyo gicuruzwa, uwagikoze, ifoto yacyo, igihe cyakorewe, igihe kizarangirira, byose uhite ko ubibona. Aho ni ku muguzi, ariko udafite telefone ya smartphone nawe ashobora kubikora akoresheje SMS. Ni ugufata ubundi turabizi ku bicuruzwa habaho icyo twita serial number. Ufata ya serial number ya cya gicuruzwa ukayohereza kuri SMS 3250. Ya makuru n'ubundi wa wundi abona iyo akoresheje telefone ya smartphone, nawe niyo ubona iyo wohereje message. Kuri ba bafatanyabikorwa rero barimo police, barimo RIB ndetse n'abagenzuzi b'ubuziranenge bazaba bafite aka gakoresho. Aka ni agakoresho, iyi ni device y'aba inspectors bazajya bakoresha. Iyi ngiyi yo impamvu wenda wavuga uti itandukaniye na telefone, resulta ni zimwe, ibyo zitanga ni zimwe, ariko iyi ngiyi yo iri sophisticated ukundi ikoresha n'ubundi buhanga bukomeye cyane kurenza ubwa telefone. Kuko ushobora gukoresha telefone, amatelefone muzi ko agiye atandukanye, capacity akoresha ziratandukanye. Hari telefone ushobora gushyiraho bitewe na sinzi abazi bya ICT niba ari resolution yayo ntibashe guhita ikurura ya sticker ngo iguhe amakuru yose. Aka rero niko bazajya bakoresha abagenzuzi, ni ukugacana ugatungaho ku gicuruzwa gutya ugahita ubona ko icyo gicuruzwa kitujuje ubuziranenge. Ibi ngibi birajyana cyane ukabona ko igicuruzwa cyujuje ubuziranenge cyangwa se kitujuje ubuziranenge. Ni ukuvuga ngo mu gihe kitujuje ubuziranenge ntacyo uzabona, nta makuru cyaguha. Ikindi nta biostic uzayibonaho. Uvuga ngo uruganda rwahawe ibyangombwa byujuje ubuziranenge ruzajya mbere yo gushyira ibicuruzwa ku isoko ruza gufata izo sticker zimaze kwinjizwa muri system, ku buryo nta uzongera gushyira ku isoko igicuruzwa kidafite ako kantu, nta buryo azakabona. Niyibeshya noneho rero akagashyira ku gicuruzwa kitemewe, ubwo ngubwo yafashwe, uwo nguwo byagaragaye. So ntekereza ko rero hari icyo bizagenda bikemura ukurikije n'ibyo twagiye tubona byagiye bigaragazwa n'iyi operasiyo. Ntekereza ko rero kuri iki kibazo cya Scovia icyo yakuramo muri rusange nuko bariya bakora biriya baba banyuranyije n'ibisabwa. Plastike ntabwo zemewe, amabwiriza y'ubuziranenge u Rwanda rugenderaho ku bijyanye no gupfunyika inzoga ari kiriya, zaba ziriya nzoga izo twita za spirits, zaba inzoga z'urwagwa, zaba ndetse n'ibinyobwa bikomoka ku bimera birimo biriya bikorwa muri tangawizi. Iyo mpamvu biriya byose mwabonye hariya byafatiriwe nuko bitemewe. Ndagira ngo
wenda ku bindi twaza gukomeza kugenda twungurana ibitekerezo bitewe n'ibibazo biri buze. Murakoze. Ibi byaha ndengamupaka, ngira ngo icya mbere nakwibutsa abanyamakuru ko n'iki gikorwa cya Usalama gatandatu, operasiyo Usalama gatandatu, ni igikorwa cyakozwe uko cyakozwe mu Rwanda kuri aya matariki kuva ku itariki 30 z'Ukwakira kugeza ku itariki 4 z'Ugushyingo 2019. Niko cyariho gikorwa no mu bindi bihugu byo muri kano karere, yaba mu burasirazuba yaba no mu majyepfo ya Afurika. Bivuze rero ko inzego z'igihugu cyacu hamwe n'inzego zishinzwe amategeko muri ibyo bihugu zakoraniraga hamwe cyane cyane mu bikorwa byo guhanahana amakuru. Hari ubufatanye hagati y'inzego z'igihugu cyacu zishinzwe kubahiriza amategeko, law enforcement agencies.